amakuru ari kuvugwa igoma kuri uyu mugoroba kwa gatandatu. Amakuru ari kuvugwa ntabwo nje niriwe mu mugi wa Goma, ni ubu ngubu navuye Goma nagiye ahantu biti Mugunga. Yego, ni mu birometro bingahe uvuye mu mugi wa Goma? Ni mu birometro 97. 97. Yego. Aho byifashe bite ubuzima bimeze bite aho ngaho uri? Mbo urebye ubuzima busa naho bwatangiye kugaruka, abakongomani barimo barakora ubucuruzi bwabo, batangiye kugenda babusubiramo nta kibazo, gusa ko ahantu bita za Sake naho nahageze, ariko agahinda karacyari kenshi kawa musirikare. Yego, agahinda karacyari kenshi cyane. Ibijyanye n'imirwano yabereye muri Rucuru uyu munsi byifashe bite, cyangwa ntabwo babashije kumenya amakuru? Amasasa aracyari menshi cyane. Ubu tuvugana abantu bagenda bahunga, n'ubundi bavuye berekeza mu mujyi wa Goma. Yego, i Rucuru hagenda humvikana imbunda zikomeye cyane. Zatangiye kwisasanga niba wabashije kumenya amakuru, kuko twe twabimenya ahagana ku masaha ya saa munani ko urugamba rutoroshye. Byatangiye ku masaha ya saa saba nibwo byatangiye. Yego, bavuga ko ingabo za Kongo zaturutse hano mu Sake. Yego, guhazi ntabwo mpazi. Bagiye bafite ibifaro bashaka kwataka M23. Twa makuru tugera bavuga ko umujyi wa Rucuru wagoswe ku buryo ingabo za Kongo nyine zatangatanguyemo hagati. Ingabo zatangatanze kugira ngo M23 n'ubundi bahashwe kugira ngo imbaraga zabo zigende zicika. Ariko nanizi isaha amasasi aracyavuga, sinzi uko nabigenze kugira ngo ayo masasi nawe yumve, ariko birakomeye cyane. Mbo wenda ibyo ntabwo twabigarukaho cyane, icyo dushaka kumenya ni uburyo nyine ibijyanye n'ihohoterwa ryavugaga riri gukorerwa abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, uburyo ryifashe, niba wabashije kuba wamenya situasiyo ziri aho ngaho. Harya ni Mugunga, ni Mugunga ho byifashe bite, kuko mu gitondo rero tubwiye situasiyo iri Goma, aho ngaho byifashe bite? Mugunga n'ubundi nta Banyarwanda bakunda kujya kuhakorera, kuko ni kure y'umujyi wa Goma, ariko si kure cyane. Ni mu mujyi, ni mu cyaro? Ni mu mujyi kubera ko ni hafi ya stade gusa. Yego, abaturage baho ibikorwa byabo ho birakomeje rwose, nta kibazo bagenda bakora, gusa ko nuko bari kugenda bumva amasasi avugira hirya bagabo. Abo baturage tubwira bahunga bafite ibiki, bimeze bite? Harimo abahunga bafite amatungo, abahunga bafite imisambi, abafite amamatera, ibyibanze nibyo bafata bagashira imbere bakagenda. Gusa kandi nabo nabonye bahunganye amatungo, harimo intama n'ihene. Abahunga bose bagenda n'amaguru? Bagenda n'amaguru. Ibijyanye na transport muri ako gace urimo byo byifashe bite? Hari imihanda cyangwa ni nk'uyu muhanda ujya ukomeza ujya imbasisi utarimo kaburimbo? Ebo, imihanda irahari, kuko n'ubundi abagenda n'amaguru n'abadafite ubushobozi nabyita ko ari rubanda rugufi. Yego, nabyita ko ari rubanda rugufi, gusa ko abishoboye bo bari kujya batega amamodoka n'ubundi bagahunga bakoresheje amamodoka. Bamwe mu baturage baba babashije kumva ibyo batangaza bahunga, umvaga batangaza iki, cyangwa se akari ku mutima wabo bavuga ngo iki nyine abahunga, kuko bizagenda kose hari icyo bashobora kuba bavuga? N'ubundi bari guhunga bavuga bafite ibitekerezo bavuga, ni se ko twumva imirwano ikomeje gukomera cyane, kandi tukaba duhungiye mu mujyi wa Goma. Eske nibaza nanone kugira mu mujyi wa Goma bigasa naho
bigasa naho dushaka guhungira mu Rwanda utese mu Rwanda baraza kutwakira gute n'ibibazo dukomeje kugenda tubatera urumva ko nabo barahangayitse barahangayitse cyane ibindi se wabashije kubona bijanye n'ibimaze iminsi bivugwa nyine biri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu Burasirazuba ni muri Kivu y'Amajyaruguru ubwo ibindi wababashije kumenya birenze ibyo twakubajije ni ibihe ibindi nabashije kuba namenya nuko umuryango wa musirikare warashwe ku munsi w'ejo yego ufite agahinda gakomeye cyane utariko bamwe bakagenda bavuga ngo yabitewe n'ibiyobyabwenge abandi n'ubundi niwe wishe n'ibiki byose harya umusirikare makuru waba wamenye avuka hehe avuka urucuro niho avuka n'ubundi niho avuka yego n'ubundi niho avuka bamwe bakavuga bamwe kubera ko hari umuturage twabashije kuvugana noneho dusa naho tuvugana ikinyarwanda yego tuvuga ikinyarwanda kitameze neza yabashije kumbwira ko n'ubundi biriya byose yabikoze abitewe n'agahinda ngo k'umuryango we wari warasiwe iyo ngiyo bunagana bunagana yego noneho akaza avugane n'ubundi kangende n'ubundi birimo guterwa n'abanyarwanda kangende nanjye ndebe ko nakwihorera nuko birangira bigenze uko nguko kandi n'ubundi byakoraga ntabwo byari byo kuko biriya Kongo ishinja u Rwanda ntabwo ari byo nk'uko mu Ventura nayo imaze iminsi byiyemerera ngira ngo itangazo wararibonye itangazo nararibonye nyine nibyo baba bagenda bitekereza bo ku giti cyabo bitewe nibyo baba bagenda nyine bumva yego ariko n'ubundi uko bagenda babitekereza n'ubundi siko byakagombye kugenda mbo noneho turi ku mugoroba i Kigali turi ku isaha ya ndabona saa moya ziri hafi kugera yego mwebwe ubwo aho ngaho muri uyu mugoroba nyine abaturage urabona bari mu bahugiye mu biki muri uyu mugoroba batashye bari mu ngo cyangwa n'ubundi bikorwa by'ubucuruzi birakomeje abaturage n'ubundi abo guhaha barimo barahaha bagataha bakajya mu mago yabo kugira ngo barebe ukuntu baseka ibyo kurya kandi bo barimo gucuruza bisanzwe yego okay ndumva amakuru y'ingenzi urayaduhaye ubwo uri bukomeze turebere ibindi wenda ukazatubwira ku munsi w'ejo uko byifashe tunagushimira ku mwanya waduhaye yego ndaza gukomeza kubikurikirana kuko buriya nza ndashaka kumenya ukuntu iriya mirwano ikomeje kubera iriya hirya uko byifashe n'ubundi ejo nzababwira mu gitondo uko byagenze